Uyu niwe mwana ukoze amateka mu bahanzi b'i Burundi. Ntihazagira umuntu umujya hejuru. ugaragaza, ntihazagira umuntu ugaragaza umuhanzi w'i Burundi waje hano muri iki gihugu cy'u Rwanda, akaza yerekana ishema ry'iwabo, telefone, idarapo ry'i Burundi, umwenda yari yambaye, nubwo wabonaga ko ari uwa Bob Marley, ariko wiganjemo idarapo ry'u Burundi. Bote, idarapo ry'u Burundi. Ninde muhanzi w'i Burundi wari waza mu Hagarara neza Rwanda? hano kuri kamera, mujye mureba no muri Gira heno, gira heno, gira heno. So bagufate. ninde Nanga. muhanzi w'i Burundi wari waza mu Rwanda aze yambaye nk'uriya mwana, papa? Ninde? Uriya mwana ararenze. Reka nanjye, reka ncishe makeya. Nagize burya kare kidasamura namwihoreye. Kuki? Hari inkuru igeze avuga ngo arashaka ngo bya bindi ngo byo kugira ngo hari ibigore, nako twari tugeze kuri Gasuku. Nyumvira, nyumvira. Kuri Gasuku. Ngo burya ngo Gasuku akazi ngakora hariya muri Muri Amerika. Amerika. Bajya ngo akora mu kahe gakera? Akora agace akoreramo muri Amerika, sindi bukavuge, nta nubwo nkeneye no kumwamamaza. Uriya muvuna muheto no kumuvugaho cyane ni ukumwamamaza. Iriya nda yonyine wagira ngo yariye ibikeri. Kumva jewe ndagute namamaza iriya dage ituka abantu? Ibaze mugingo udatinya gutuka ku babyeyi bombi kuri kamera. Turetse no kuvugisha, twese no kubeshya, abona yageze inaha mu Rwanda kwari kwa papa, kwa daddy. Kwa daddy. Bya bitutsi urumva. Yabigabanyije, yabivuze se, akareba ko tutamujyana i Madrid mu gitero. Yatuje. Ariko buriya Gasuku buriya ni umuntu ufite ubwenge, ni umuntu ufite ubwenge, nubwo uba ubona ari nk'ipanje, ariko afite ubwenge. Kuki iyo ari hariya mwa biriya bihugu by'amahanga avuga ubugambo buteye isoni, bugatera n'abakecuru isoni, guhera ku mukecuru kumanura ukagera ku mwana mutoya? Urumva, ariko yaba ageze hano mu Rwanda akitwararika, akagenda gake, papa. Kagenda gake. Reka nkubwire. Nimba warabonye ikiganiro ejo bundi ya Prodinsi, hari umugabo, sinzi ukuntu bamwita, Umuntu ufite sinzi ukuntu bamwita, wigeze amuserereza ngo asa n'imiku, ngo n'ingirigiri ngo za, ariko Gasuku icyo kiganiro yagikozeho ngo bagumye ngo ku kantu karatraininze, ngo mu tipa yari baramufunze, ngo igihe afungure bagumye ngo bakatraininga bakamwoherereza. Ariko Gasuku ukuntu yatanze, yakoze ikiganiro ko uwo mutipe ari hano mu gihugu, Gasuku yasubije neza cyane, yasubije neza cyane. Abantu bose noneho babandi bamutugaga bavuga ati: "Gasuku, noneho ubaye umuntu w'umugabo, usubije neza cyane ukuntu twari tukuzi, ntabwo ari kuriya twagukekera." Tukwiteze. Rero Gasuku, nanjye impamvu mbabwira ko Gasuku afite ubwenge, iyo ageze hano aritwararika, yaba kiriya kiganiro Reka aba yagikoreye yanga ko bamwambura visa. Cumi. Visa baba banayimwamba, ariko banza Banayimwamba. ariko impamvu aza mu Rwanda siko usanga visa ye bigiye kurangira. Ibigiye We. kurangira. Siko ibigiye Akaza kurangira. kongeza. Akaza kongeza. Uzi ko aba ari byo abarimo, kanakorera Uzarebe ko n'amafaranga. ataza rimwe mu Reka myaka. nkubwire Gasuku. Gasuku pe aratukana, ariko kinafite n'ubwenge. Afite ubwenge bwinshi cyane. Uriya murara afite ubwenge. Afite ubwenge. Ariko nawe afite inda n'amabere, mwana. Ubundi buriya ari amabere naye. Oya, ariya mabere, ariko rero buriya ageze numva ngo, ariko rero ashobora kuba uriya mukobwa yanywe n'ikinini, ntawamenya. Anywa ikinini, ariya mabere. Ntabwo ari ay'umuco. Ariya mabere naye ni amabere, ni ibituza. Ni amabere, ntabwo ari ibituza. Buriya ziriya nyama yerekana bari kurya, ziriya si imbwa, hari ubwo ari inyama. Wenda. Reba biriya binyama baba bashyize, buriya si iby'imbwa babaze. Oya, wenda reka tureke kumucira imanza, ntabwo tuzi. Nibwirira rata, ziriya nyama si iz'imbwa. Ziriya nyama. Ngo ni amahene, ngo aba yabaze umuvuna muheto. Buriya abazungu buriya baturusha. Barya n'inzoka. Barya n'inzoka, ariko uburyo bazitekamo n'uburyo bazibagamo, baba bafite ubumenyi, baturusha ubumenyi twebwe kw'abirabura, bo baturusha ubumenyi. Ziriya nyama rero ntitwavuga ngo ni iz'ihene cyangwa ni iz'inka ngo cyangwa ni iz'imbwa. Ziriya nyama ntabwo tuzi ubwoko bwazo. Wenda wasanga ari iz'imbwa cyangwa se ari iz'inka, ntawamenya. Ntawamenya. Kuko ntabwo tuba twazibaze, ntituba twanazipimye. Gusa icyo tuzi cyo, uriya mukoboyi, iriya nda ntago ari ubuzima. Buriya nta buzima. Ntago ari ubuzima, Nta papa. buzima Ntago ari burimo. ubuzima. Nta buzima burimo. Rero naho kidasamura yamye yatwijijishije. Njyewe buriya Ndi gushaka rero kumuzana mu kiganiro cye yashatse kuvuga. Ni ikihe mbwira ikintu ushaka ko mvugaho. Icyo nawe uzi ntiriwe nkubwira. Kihe se? Kimwe cy'ubuntuzeya cyo kugira. Okay. Umuntu wese ufite $1000 ari umugore ushaka umufuzi, umusamariya, urw'inkorogoto bakora rugakonkoma, ako kazi nagashobora nanjye nkatandukana n'ubukene. no mu ntoki. Ubwo urumva rero ako kazi nakabasha. Hari ikintu ushaka se? Ubwo ushaka Kandi? gupfubura. Umva kino kireze. Umuntu upfubura ntago aca amafaranga. Guys. 1000 cy'idolari babyita uburaya. Oya, nta ribi, guys, rero. Ashaka gusayidiya. Kwisaidia. Ariko guys, Saidia. Guys, turakohereza akanimero muri ntuza uze Iyo guca inbox nimero wandike ufite comment. 1000 cy'idolari ngiye nakubomora da. Oya, wama ngo na 500 azikoresha kuko Senyisa ziki z'idolari? Oya. Z'amanyarwanda? 50 y'amanyarwanda. 50,000. Ndabizi nayo ntabwo wayabona ubwo. Buriya bintu 50,000 buri umuntu ntiyanakozaho ra. 50,000 Agakarishya. 50,000 by'idolari. Oya, by'amanyarwanda. By'amanyarwanda. Aya by'amanyarwanda yaba ari make. Yaba ari make. Yaba ari make. Harya hari ahantu ukuramo igiswaku, hari igihe ukuramo igiswaku cyangwa indwara izaguta ku gasi. Ariko harabaguha 1000 cy'idolari. 1000 cy'idolari yaho Gusa n'ubusanzwe ko asanzwe abikora niyo Ariko se mpamvu kukora ubuntu. N'ubundi yose ubundi kabikorera ubuntu. Njyewe njyewe Guys, njyewe guys, n'ubundi apfuye. Njyewe. Kuba ari kwihakanya nk'uko ari kugira ngo bataremucisha. Nubone ko bikorera ubuntu. Ladies and gentlemen, barambeshyera Mbate ndetse na Regis. Guys. Barambeshyera. Guys, reka guys babyandike muri comment. Barambeshyera. Nimba Okay, sawa, mundebe hano, mundebe hano. Murebe ko atagira Njyewe. katari kurebana irari. Ngaragaza nk'abapfubu? Guys, reba. Ngaragara nk'abapfubuzi? Murebe ko atari Rata kurebana irari. mumbwire, ngaragara nk'abapfubuzi? Murebe, reba. Uri umukobwa mwiza wambomoza nta kibazo, ndibana, mfite matera na gaze mu nzu, ibiryo biba bihari, agafaranga kaba kaje baba bakaduhaye. Ariko ino tubicana, icyo mbasaba cya mbere, muyisapotinge mwana. Bakande subscribe. Muyisapotinge, muyizamure, musharinge, abantu bajye bareba ibyo dukora papa. Ariko rero guys, tunavugisha ukuri, twongere tunabisubire sha pe, abahungu aba ugwaruka cyangwa urubyiruko rw'abasore n'inkumi pa sha, tugiye kubura abagore pe pe, tugiye kubura abagore pe. Ladies and gentlemen. Dore impamvu: ubu ngubu ubu usigaye uri umusore wujuje imyaka 25. Ladies and gentlemen. Reka nkubwire. Wajya gutereta umukobwa, ugasanga wewe umukobwa uri gutereta Umukobwa ateretana na papa wawe. Njye umukobwa ndi gutereta ateretana na papa wawe. Ugasanga Njyewe. Ugasanga ateretana na papa wawe. Njyewe. Ese nawe ntabwo aribyo nashatse kuvuga. Ugasanga ateretana na papa wawe. Cyangwa na sogokuruza wo kwa sogokuruza wanyu, ndavuga umukecuru. Ugasanga noneho impamvu muri kino gihugu cy'iwacu leta igiye ikwiye kureba ikakora ubuvugizi bino bisaza biri kwangiza abashyiki bacu bakiri bato. Bakiri bato, ikajya kubihatamo bya bigwara mbajya nabyitwa ngo kira. Babyita bya rubaga impande na bya rusoka. Na bya rusoko. Ugasanga wowe ugiye gutereta umukobwa, ntabwo umunyuze. Ntabwo munyuze. Nyine. Ese ubundi buretse gatonya, ubundi ikibazo ni ikihe? Izi Ni mwebwe mudafite mu mufuka cyangwa nibo bo bishakira ifaranga? Mufite amafaranga se? Ariko mwagiye mureka kwirengagiza. Guys, reka Mwebwe mbabwire. murakennye. Guys, Icyambere, murakennye. guys, reka Hari abasaza dufite amafaranga. Reka guys, reka Barakennye, guys, reka reka nkubwire, nimba uri umusore w'imyaka 20, Mutangiye gutuma ngira icyaka. ni gute ujya Muri gutuma gutereta ngira icyaka. umukobwa? Muri gutuma ngira icyaka, muri gutuma ngira icyaka. Wagiye kwa nuze. Kwanditse. Kwa Rubyogo. Ava no mu Ugende ajye kunywa ya za ya ngo ni imirava. Regis, komeza ikiganiro. Uri Kugira ngo kumva? uri kuba iki kiganiro kandi Reka mbabwire. njye nubona mvuye mu kiganiro gutya nimundenganye. Reka nyine ndi gutanga urugero rwiza. Urabona ubu ngubu umukobwa asigaye aryamana n'umukobwa mugenzi we. Ibyo babyita ubutinganyi. Umuhungu nawe agasigaye aryamana n'undi muhungu mugenzi we. Ibyo mu Rwanda ntabihaba. Hehe? Biba kwande se? Ntago bibaho. Hari aho urabyumva ra? Oya, birahari. Ntago bibaho. Birahari ariko ntabwo Guys, reka nguhe urugero Ntabwo rutoya. birasakara. Reka nguhe urugero rutoya. Ubu waryamana na Regis? Oya, ntabwo twebwe twabikora ariko birahari, birahari. Reka. Ubu waryamana na Bate? Gatsindwa na mugiga. Birahari. Reka nkubwire guys, reka nkubwire, uzatembere Nyamirambo. Nyamirambo hariya kuri tapi. Nyamirambo. Tapi hariya niho mpora buriho nshaka akantu. Urumva? Iyo nyine ngiye kurya ipirawu hariya i Nyamirambo. Oya, reka mbikubwirize neza. Nigeze gutemberana n'umutima. Bahita kuri tapi, bagira ipirawu Reka shahu. nkubwire, nigeze gutemberana n'umuniga wanjye. Ariko iriya pirawu iba iryoshye. Nyine reka nyine mbaze reka kunshyira mu Ni mu kiganiro. basilamu, man. Ni mu basilamu rata. Basilamu, Ye baba we, shehe. noneho bashyiraho ikintu cyitwa inyama. Kumva Man, ikibazo jya muri kunshyira mu kiganiro mwoga. Harya yageze. Reka mbikubwire. Iyo nageze ku biryo mba natwawe. Yake inda yawe yarakuzigamye wa muhungu, inda yawe n'indogano. Ladies and gentlemen. Mu mwobo. Mbabarira cyane, mbabarira cyane. Komeza ikiganiro, komeza ikiganiro. Urumva, uzatemberere Nyamirambo mu masaha y'imugoroba. Reka mbatere story ho gatoya. Nigeze gutembera no Dutere story, ujya kuri iriya kamera uturebere ibyo ari byo. Eh. Tera story ugenda wegera iriya kamera. Ah, nta kibazo rwose. Urukumva? Reka dusigare twivugira. Genda ugaruke, genda ubanze ucekinge ko amashusho ari kugaragara neza. Se wowe tujya tuguhereza. Ejo bundi twakoze ikiganiro, uri kumva umuginga man, amashusho dusanga yavuyeho. Ikiganiro twakoze iminota 30, turashya twihirinze, twikunenze.